inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi. Ni ikiganiro mukurikirana kuri shene ya YouTube yitwa Ubuzima Butoshye. Kuri iyi shene mukurikiranaho ibintu byinshi bitandukanye birimo inama nziza zo kubungabunga ubuzima bwacu, izo gusigasira umuryango, izuko twabana neza n'Imana n'ibindi. Naho ikiganiro inama iruta izindi cyo n'umwihariko tugisangamo inama nziza z'ukuntu twabungabunga ubuzima bwacu muri rusange, ndetse n'ukuntu twahangana n'indwara zarigize akarakajyahe, za zindi twita izibikatu. Kandi ibyo byose tukabagira inama z'ukuntu mwakoresha imiti y'umwimerere itaragira ingaruka mbi ku buzima bwacu, ivure neza ukoresheje ibyaremwe kandi mu mwimerere wabyo. Inama iruta izindi, inama iruta izindi ni ingenzi cyane. Kurikirana inama iruta izindi kuri shene ya YouTube yitwa Ubuzima Butoshye, uzakuramo ibyiza byinshi byo gusigasira ubuzima bwawe ndetse n'ubw'abawe. Ariko kandi mbere ya byose, ntukibagirwe gukora subscribe, ni ukuvuga kwiyandikisha cyangwa se kwiyabonesha, ukanda ku ijambo ritukura riri munsi ya video subscribe, nurangiza ukande no kukazogera, maze ibi byigisho bijye bihita bikugeraho neza neza bikishyirwa kuri shene ya YouTube utagombye wabishakisha. Kanda subscribe. Igihe dukeneye by'umwihariko kandi ni uguhamagara cyangwa se ugakoresha WhatsApp kuri iyi nimero, ni 0788 35 12 76. Ubwo kubari hanze y'imipaka y'u Rwanda wakongeraho +25 imbere y'iyo mibare. Ndasubiramo, ni 0788 35 12 76. Wahamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero. Mwabyumvise rero, mwabyumvise ni inama iruta izindi. Inama iruta izindi muri aka kanya tukaba tugira ngo tuvuge ku ndwara zikunze guhangayikisha abantu kandi zirwawe n'abantu benshi muri iki gihe. Urasanga indwara zarabaye akarande mu buryo bwinshi kandi ku bantu benshi. Rero hari indwara zisigaye zarahangayikisha abantu, ubwo ni nk'indwara zifata benshi, abigitsina gabo, abigitsina gore, ugasanga zirabahangayikishe, zikabahangayikisha, zikongera zikabahangayikisha. Ubwo ni nk'amibe, ni nk'inzoka zo mu nda, ni nka prostate ku bagabo, ni nk'imikorere mibi y'imyanya myibarukiro ku bagabo n'abagore, birumvikana. Hari nk'abarwara intandamyi, iyo bita trichomonase, igahangayikisha abagore ndetse n'abagabo. Hakaza za infection urinaire ndetse n'izindi n'izindi. Izo rero ni indwara zikunze guhangayikisha, ariko rero tukaba tugira ngo tuzivugeho, turangira abantu imiti myiza cyane bashobora gukoresha, noneho rero ikabagirira neza kandi ari ntangaruka igize ku buzima bwabo. Turavuga ku miti itatu, nubwo hari myinshi tutirengagije ko hari n'indi, ariko turavuga kuri itatu. Noneho tuze kuvuga ndetse no kubiyigize, tuvuga akamaro kabyo, icyo bimariye umubiri w'umuntu. Izi ndwara rero, urukomatane rw'indwara, hari n'igihe zanahurira no ku muntu umwe cyangwa se akarwara zimwe muri zo cyangwa akarwara imwe muri zo. Iyo rero wafashwe nazo, cyane cyane urabona nk'hari aho intandamyi nka ziriya za mibe zikunda guhangayikisha abantu, si ukuvuga ngo iyi niyo miti yonyine, hari n'indi irahari, ntabwo tubiyobewe. Ariko noneho twe turavuga kuri iyi ngiyi itatu gusa. Icya mbere ushobora gukora ni ugukunda kunywa amazi. Ukunda kunywa amazi niyo yibanze muri byose, kandi ukanywa kuri gahunda nziza, kuko imiti yose wanywa ariko utanyoye amazi uba uri gukora ubusa, kuko amazi niyo ayikwirakwiza mu mubiri wawe, kuko igomba kugera mu maraso kugira ngo igukize, kandi amaraso agizwe ahanini n'amazi. Ni byiza rero kunywa amazi kuri gahunda nziza, ni ukuvuga nibura ibirahuri bibiri mu gitondo, amazi y'akazuyazi mu gitondo ukibyuka cyangwa se utarabyuka, ukanywa ibirahuri bibiri ku manywa ndetse na bibiri nimugoroba mbere yo kurya, hasigaye iminota 30 ngo urye, ayo mazi nibwo anyobwa. Ubwo mvuze nibura ibirahuri bibiri, kuko nzirikana neza ko hari abantu bashobora kuba bakora imirimo y'ingufu bibatera kubira ibyuya byinshi, cyangwa se abakora ingendo ndende zibasaba kubira ibyuya, abazamuka imisozi, abakora imirimo yo guhinga
ndetse n'indi ishobora gutuma babira ibyuya byinshi cyangwa se ukaba uri mu kirere gishyuha. Iyo rero ibyo byose kimwe muri byo cyangwa se byinshi bikubayeho, icyo gihe umubiri wawe urakamuka cyane ukagumwuma, noneho bikagusaba ko ugomba kuha amazi arenze rwa rugero rw'ibirahuri bibiri mu gitondo ku manywa na nimugoroba. Umubiri ubwawo ni ukwitegekera yurongeraho bitewe n'ibyo wakoze cyangwa se bitewe n'ubushyuhe bw'ikirere urimo. Ubwo rero amazi ni ingenzi cyane. Uwa kabiri ni ugufata ibiyiko bitatu by'inzuzi z'ibihaza zidakaranze. Inzuzi z'ibihaza zidakaranze, ibiyiko bitatu ukabirya mu gitondo ari nta kindi wari warya. Hanyuma ku igaburo ry'amanywa ukaza gufata karoti ebyiri mbisi zidatetse, ushobora kuzirapa cyangwa se ukazihekenya uko zakabaye. Nimugoroba ugafata uduheke tune twa tungurusumu ukazirya mu gihe cyo kurya. Ubwo icyo gihe urangiza iminsi irindwi ikurikiranye ukora ibyo bintu. Iyo minsi irindwi rero urayihirika rwose ukayirenza, iminsi irindwi yarangira noneho ugakora ibi bikurikiyeho. Ubwo iminsi irindwi irangira nta kindi wakoze, ibi ngibi ngiye kuvuga nibyo ukurikizaho. Iyo irangije iminsi irindwi ugenza utya: ufata akayiko gato k'ibumba ry'icyatsi kibisi ugakatagura uduheke tune twa tungurusumu, iryo bumba n'utwo duheke twa tungurusumu tune ukabivanga mu kirahuri cy'amazi kandi ukabikora nimugoroba ukabireka bikarara. Ndasubiramo: n'uduheke tune twa tungurusumu na kayiko k'ibumba ry'icyatsi kibisi ukabivanga mu kirahuri cy'amazi ukabireka bikarara. Noneho mu gitondo uravanga neza, wamara kubikoroga ukabireka akanya gato ukabitereka, ya mazi akajya hejuru, ibumba na tungurusumu bikajya hasi, ukanywa ya mazi ubanje gukamuriramo indimu. Ibi nabyo urabikora iminsi irindwi. Ibi bikatsi by'ibumba byasigaye ubundi umuntu ntaba yemerewe kubinywa, kereka umuntu maze igihe arikoresha akaba arimenyereye neza, akaba amaze nimura iminsi cumi n'umwe akoresha ibumba. Uwo nguwo niwe ushobora gufata biriya bikatsi byo hasi biba byasigaye by'ibumba. Naho mbere y'icyo gihe, igihe utararimenyera umubiri wawe utararimenyera bihagije, ugomba kubireka, ntabwo ugomba kubifata. Hari n'ababikunda nk'abadamu batwite bakumva yanabimira, hari n'abahekenya na biriya biriya bumba ridaseye akarekenya bitewe n'uko yumva arikunze arishaka. Ariko biba byiza kubanza waryimenyereza iminsi cumi n'umwe yarangira ukabona gutangira kujya urarimira. Ubwo icyo ngicyo murumva ko hari umuti uje ari uwa gatatu. Ndabashyiriraho umugereka nabasezeranije imiti itatu. Icya mbere nababwiye ni amazi, icya kabiri ni inzuzi z'ibihaza na karoti na tungurusumu, icya gatatu ni ibumba ndetse na tungurusumu n'amazi n'indimu. Noneho ibi byose iyo birangije ku mugereka wabyo, nuko nyuma y'ibingibi ushobora gutangira gukoresha uriya muti w'inzuzi z'ibihaza. Ziriya nzuzi z'ibihaza zifite akamaro kanini cyane, kuko turanazigarukaho, zifite akamaro gahambaye cyane mu mibereho ya mwene muntu mu buzima bwe. Noneho ziriya nzuzi z'ibihaza twavuze, icyo gihe uko ubigenza uriya muti wa mbere wa kabiri twavuze w'inzuzi z'ibihaza na karoti na tungurusumu, icyo gihe utangira kubifata gatatu mu cyumweru, kuko ushobora kurangiza ukwezi, ariko nanone ushobora no kubikoresha kugeza ku mezi atatu. Ukajya ubifata gatatu mu cyumweru ni ukuvuga wirenze umunsi, uyu munsi niba wabifashe, ejo ugasibira, ejo bundi ukabikora. Iyo minsi wagiye usibira ni ukuvuga ngo mu minsi irindwi y'icyumweru haba hasigayemo iminsi ine. Muri iyo minsi yasigaye ufatamo indi minsi itatu, noneho ugakoresha ukajya ukoresha muri iyo minsi utakoresheje ibi ngibi tuvuze, ukajya urakoresha amata y'inshyushyu watogoshejemo tungurusumu. Amata y'inshyushyu watogoshejemo tungurusumu ni hagati ya kimwe cya kabiri cy'akarayi ka tungurusumu n'akarayi kuzuye. Kimwe cya kabiri kugeza ku karayi utogosa mu kirahuri n'inusu cy'amata, hanyuma noneho ayo mata ukayanywa. Impamvu yayo ni uko za mibe cyangwa se n'inzoka zamaze gushegeshwa, ahasigaye zishobora gukenera kongera kwizahura ku bw'ayo mata, zikaza ziyakurikiye hanyuma zikicwa na za tungurusumu,
na ya mvange ya bya bindi ya tungurusumu n'ibihaza ndetse na karoti uri gukoresha ni ukuvuga bya bindi byabishegesha imbaraga zazo none ugasanga ushoboye kwigirira neza zamara gushegeshwa ugasa n'uzikuruye ukazireshya ariko nanone zirahura n'ubukana bwa bya bindi byari bimaze kuzishegesha n'ubundi none ukazitsembaho burundu ubukaba wigiriye neza rero byaba byiza no kuvuga kuri bimwe mu bigize iyi miti maze kuvuga y'umwimerere imiti y'indemano imiti karemano ubwo ndavuga nk'ukunzuzi z'ibihaza no kugihaza ndakivugaho birumvikana ndakigarukaho izi nzuzi z'ibihaza zifite akamaro gahambaye zivura indwara zifatira mu myanya y'urugungano rw'inkari izifata prostate ku bagabo ndetse n'uruhago rw'inkari ku bagabo n'abagore inzuzi z'ibihaza kandi zikaba zivura indwara zifata mu ruhago rw'inkari igihaza n'inzuzi zacyo muri make kikaba ari ikiribwa gikoreshwa kuva kera mu bihugu byinshi byo ku migabane itandukanye y'isi kandi nanone kikaba kizwi kuva mu myaka myinshi ya kera igihaza nacyo ubwacyo kikaba ari ikiribwa cyiza cyane ku ndwara zinyuranye nk'indwara z'imitsi y'amaraso ndetse n'izindi ndwara zitandukanye nk'impyiko indwara z'igifu umwijima impatwe kanseri ndetse n'ibindi n'indwara z'umutima nazo igihaza abantu barwaye bakigihaza kibagirira neza kibagwa na neza ku buryo gishobora kubunganira kigatuma kikoroshya uburwayi muri make ntabwo kirushaho kunaniza umurwayi ubwo rero ni ikiribwa cyiza cyane ku bantu barwaye indwara z'imitsi y'amaraso abarwaye indwara z'umutima abarwaye impyiko abarwaye igifu abarwaye umwijima abarwaye impatwe abarwaye kanseri n'ibindi n'ibindi ibindi twavuga ku birebana n'ibyo inzi nzuzi z'ibihaza zagufashaho ndetse n'igihaza ubwacyo ni nko gutuma umuntu yihagarika neza no kuvuga ngo ni diuretique zituma umuntu yihagarika neza zigatutera kwituma neza ni laxatif hanyuma zigakora n'ibindi byinshi bibitangaza mu mubiri w'umuntu ukaba ushobora kuzihekenya no kuvuga za nzuzi z'ibihaza cyangwa se ukaba wazikoramo ifu ukaba wayivanga n'amazi n'ibindi ushobora kuvangamo igihe utari indembe y'umurwayi uri kwivura ku rwego ruhanitse ubushobora kuzivanga n'amazi ukaba wazivanga mu mata cyangwa se ukazivanga n'ubuki ukaba wakamuriramo indimu bityo bityo indi ndwara wavurisha inzuzi z'ibihaza nanone ni indwara yo kwihagarika mu buriri nijoro bikunze kuba ku bana bakiri bato ariko nanone bamaze kurenga imyaka yo kuba basoba mu buriri abo ngabo nabo ni kimwe mu byo ushobora kubafashisha nkuko ushobora kubafashisha n'ibindi nanone nko kwicara mu mazi ibyo bita bande siège ariko nanone uburaza gushyiramo ibumba kuva kera rero ahagana mu myaka ya za 1936 nko muri Amerika bafataga inzuzi nk'umuti kabuhariwe mu kuvura inzoka zo mu nda kandi nanone kuva kera kose abaturage ba kavukire ho muri Amerika niko babizi bo bari bazi neza na n'uyu munsi baracyazirikana ko inzuzi z'ibihaza ari umuti kabuhariwe ku nzoka zo mu nda uretse n'ibyo kandi twavuze ko zivura n'impyiko ndetse n'urwungano rw'inkari muri rusange ndetse n'izindi ndwara zikomoka ku mvururu zose zishobora kuvuka mu mikorere y'amara ndetse n'imikorere y'igifu zigakora no ku ndwara y'umuriro umuriro ni ukuvuga umuntu urwaye umuriro ashobora gukoresha inzuzi z'ibihaza nabyo bikamugabanyiriza umuriro ndetse no ku bibazo bigendanye n'imyanya yo kwihagarika nko kwihagarika ukaribwa cyane mu ruhago rw'inkari cyangwa se mu kiziba cy'inda icyo gihe urazisya ukaba wazikoramo akantu kameze nk'agatsima noneho rero umurwayi akagera akarya mu bihugu by'Uburayi ho nk'Abadage nabo bakaba bakunda kwivura indwara nyinshi cyane bakoresheje inzuzi ndetse n'ibizikomokaho uretse naho no mu bindi bihugu nka za Autriche nka za Syria inzuzi z'ibihaza zifatwa rwose nk'umuti ukomeye ndetse nanone iyo ugiye kure usanga hari n'abashakashatsi bagiye bazikoraho ubushakashatsi bukomeye cyane muri urwo rwego bashaka kumenya akamaro kazo ubwo abashakashatsi bakunze kuzikoraho ubushakashatsi ndetse bakagira n'ibyo bazitangazaho ni nk'umugabo w'umuhanga bita Guy Rousseau umuprofeseri cyangwa se umwigisha muri kaminuza y'i Montreal muri Canada nk'igitabo yanditse mu mwaka w'2010 mu kwezi kwa 11 yacyanditse akivugaho ku birebana n'ibyerekeranye n'ubuzima bw'abantu ndetse n'ibikunda kubafasha mu buvuzi ubwo yaje kubivugaho nanone uyu Dr
ufite ibyo bita impamyabushobozi byo byo mu rwego bita PhD. Uwo nguwo rero yaje kucyandikaho nakora muri Department de Pharmacologie muri iriya Université de Montréal hariya muri Canada. Ubwo nacyo mushobora kuzagishaka mukashaka ibyo yanditse, inyandiko ze yakunze kubigarukaho cyane, nkuko na OMS umurya ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe iby'ubuzima naryo yemera ko mu nzuzi harimo umuti ukomeye cyane, dore ko bashobora no kuzikoresha bakora imwe mu miti bakunda kugurisha mu mafarumasi, ndetse bagakuramo n'ibindi nk'amavuta yazo nayo afite akamaro gakomeye cyane. Ubwo rero tukaba twari mu nama iruta izindi tuvuga kuri imwe mu miti ishobora kunganira abantu bakunda kurwara za amibe, abantu bakunda kurwara intandami cyangwa se za trichomonase, abantu bakunda kugira ibibazo bya infection urinaire cyangwa se infection zifatira mu myanya yo kwihagarika, ndetse na prostate n'ibindi n'ibindi. Ibyo byose rero bikaba byakunganira abantu nkabo kandi bikaba bikugirira n'akamaro, kuko twakomeje kuvuga byinshi ushobora kugeraho, umubiri wawe ushobora kugeraho ukagubwa neza uramutse ukoresheje iyi miti tumaze kuvuga. Turi mu nama iruta izindi, rero mukomeze mugubwe neza n'inama iruta izindi, natwe twiteguye kuzibagezaho. Tubaragije Uwiteka abane namwe kandi natwe twese. Inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi. Ni ikiganiro mukurikirana kuri shene ya YouTube yitwa Ubuzima Butoshye. Kuri iyi shene mukurikiranaho ibintu byinshi bitandukanye birimo inama nziza zo kubungabunga ubuzima bwacu, izo gusigasira umuryango, iz'uko twabana neza n'Imana n'ibindi. Naho ikiganiro inama iruta izindi cyo ni umwihariko, tugisangamo inama nziza z'ukuntu twabungabunga ubuzima bwacu muri rusange, ndetse n'ukuntu twahangana n'indwara zarigize akaraha kajya he, za zindi twita iz'ibikatu. Kandi ibyo byose tukabagira inama z'ukuntu mwakoresha imiti y'umwimerere itaragira ingaruka mbi ku buzima bwacu, ivure neza ukoresheje ibyaremwe kandi mu mwimerere wabyo. Inama iruta izindi, inama iruta izindi ni ingenzi cyane. Kurikirana inama iruta izindi kuri shene ya YouTube yitwa Ubuzima Butoshye, uzakuramo ibyiza byinshi byo gusigasira ubuzima bwawe ndetse n'ubwabawe. Ariko kandi mbere ya byose ntukibagirwe gukora subscribe, ni ukuvuga kwiyandikisha cyangwa se kwiyabonesha, ukanda ku ijambo ritukura riri munsi ya video subscribe, nurangiza ukande no kukazogera, maze ibi byigisho bijye bihita bikugeraho neza neza bikishyirwa kuri shene ya YouTube utagombye wabishakisha. Kanda subscribe. Igihe udukeneye by'umwihariko kandi ni uguhamagara cyangwa se ugakoresha WhatsApp kuri iyi nimero, ni 0788 35 12 76. Ubwo kubari hanze y'imipaka y'u Rwanda wakongeraho +25 imbere y'iyo mibare. Ndasubiramo, ni 0788 35 12 76. Wahamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero. Nyuma icyo gihe cy'ubwo butumwa imbabazi zizarangira, yajwi ryahoraga yenda yenda abanyabyaha rizaceceka. Bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura, nyamara igihe cyabo cyarangiye. Icyo gihe kitari cyagera nimwitabire ijwi ribakura n'irya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubona ubugingo. Bamwe bazatangira kwibuka
gushaka intumwaza babwirije za zindi bajaga bayinyura nyamara igihe cyabo carangiye icyo gihe kitari cyagera nimwitabirijwe ribakura nijya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubone ubugingo nyuma yo kurangira kw'imbabazi benshi bazasubiranamo bati imwatubwiye ibyikigiye none dore turarimbutse washaka muvuga wabatubwira arabigisha bibinyoma mutubwira yuko izo nyigisho ari zubaka zaturimbuza nyuma yo kurangira kw'imbabazi benshi bazasubiranamo bati nimwatubwiye ibyikigiye none dore turarimbutse washaka muvuga wabatubwira arabigisha bibinyoma mutubwira yuko izo nyigisho ari zubaka zaturimbuza bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bayinyura nyamara igihe cyabo carangiye icyo gihe kitari cyagera nimwitabirijwe ribakura nijya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubone ubugingo bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura nyamara igihe cyabo carangiye icyo gihe kitari cyagera nimwitabirijwe ribakura nijya Yesu ribahamagara ngaho nimuze mubone ubugingo benshi bananiwe kwihitiramo maze bashira ibyiringiro byabo mu biganza by'abigisha babo kandi nta bugingo bafite bazamenya neza kwibesha kwabo batanguranwa mu buvumo icyo bitari bya zora nshuti fata umwanzuro wihitiremo benshi bananiwe kwihitiramo maze bashira ibyiringiro byabo mu biganza by'abigishwa babo kandi nta bugingo bafite bazamenya neza bibesha kwabo batanguranwa mu buvumo ibyo bitari bya zora nshuti fata umwanzuro wihitiremo bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bajaga bahinyura
nyamari gihe cyabo carangiye icyo gihe kitari cyagera ni mwitabirijwe ribakura nijya Yesu ribamagara ngaho nimuze mubona ubugingo bamwe bazatangira kwibuka gushaka intumwa zababwirije za zindi bashaka bahinyura nyamara igihe cyabo carangiye icyo gihe kitari cyagera ni mwitabirijwe ribakura nijya Yesu ribamagara ngaho nimuze mubona